Uyu munsi ngiye kubabwira inkuru ngiye kubabwira uyu munsi ntabwo ari inkuru isanzwe ndetse rimwe na rimwe abantu benshi mushobora kuyifata nk'inkuru y'ibihuha. Inkuru ngiye kubabwira ni inkuru imaze imyaka 2060 ibaye. Wakibaza ngo 2060 iyo nkuru ni bwoko ki? Uyu munsi turi ku itariki 22 ukwezi kwa kane umwaka wa 2026. None inkuru ngiye kubabwira ni inkuru imaze imyaka 2060. Iyi ni inkuru igaragara mu gitabo cy'umwanditsi w'umwongereza bita Julius Caesar. Umwanditsi akaba yitwa William Shakespeare. Iyi nkuru yacu ni inkuru ivuga ku mugabo w'umuroma bita Julius Caesar. Abenshi mwe mumenye nka Kayizari, mwagiye mumwumva muri Bibiliya bamuvugaho byinshi. Yezu Kristo ati ibya Kayizari muhe Kayizari, iby'Imana mubihe Imana. Uyu mugabo bita Kayizari ubundi yabayeho mu mwaka w'ijana mbere y'ivuka rya Yezu Kristo, ariko ayobora Roma mu gihe cy'imyaka 5 yose ari umunyagitugu. Yayoboye Roma guhera mu mwaka wa 49 mbere y'ivuka rya Yezu Kristo agera mu mwaka wa 44 ari nabwo yishwe. Julius Caesar niwe Kayizari. Reka tumuvugeho. Ngewe ndi Olivier Byiringiro, making sure ko ukoze subscribe kuri Olive's TV show kugira ngo dukomeze kuganira ku bihangano byinshi bitandukanye by'ubuvanganzo. Uyu Julius Caesar cyangwa Kayizari nababwiye ko yabaye umunyagitugu akayobora Roma mu mwaka wa 49 mbere y'ivuka rya Yezu Kristo akagera mu mwaka wa 44 ari bwo yishwe. Yaje kwicwa rero yishwe n'inshuti ze ndetse n'abasenateri yakoreshaga, kuko ngo batekerezaga ko azaba umunyagitugu akadomina agatsinda Roma. Iyi play yacu ya Julius Caesar nababwiye ko yanditswe n'umwanditsi w'umwongereza bita William Shakespeare, wavutse mu mwaka wabayeho mu mwaka w'1500 ubwo ni mu kinyejana cya 16. Ariko inkuru ye yaje kuyandika mu mwaka w'1599, ariko iba published cyangwa se ijya hanze mu mwaka w'1622, kandi byinshi mu bihangano bye byagaragaye nyuma y'uko yari amaze kwitaba Imana. Iyi play yacu Julius Caesar itangira tubona abayobozi bakuru batorowe kurebera inyungu z'abaturage muri Roma, abo bitaga aba tribunes, Flavius ndetse na Morelus, bamenya ko abaturage baje kwishimira intsinzi ya Julius Caesar ubwo yatabarukaga n'ingabo ze bava gutsinda umuhungu cyangwa se umugenerali bitaga Pompe. Nuko abo bayobozi batangira gutuka rubanda babahora ko bahoze bagandukira Pompe, none akimara gupfa bakaba bahindukiriye Caesar. Bifuzaga ko abaturage bahagarika ibyo birori byo kwishimira intsinzi ya Caesar maze bakajya mu kababaro ko kunamira Pompe. Gusa abaturage ntibabikozwaga na gato, umva icyo kintu, kuko nabo bahitaga babasubiza mu bitutsi, aribyo benshi bita guterana amagambo. Inkuru yacu tujyana ku munsi wa Lupercalia. Uyu wari umunsi ngarukamwaka wizihizaga ku itariki 15 Gashyantare, aho Abanyaroma bose bizihizaga umunsi mukuru w'uburumbuke mu muryango ndetse no kwezwa. Babikoraga batamba ibitambo by'amahene n'imbwa mu buvumo bwa Lupercalia. Kuri uyu munsi Caesar yateguye umutambagiro wa gisirikare ugamije kwishimira intsinzi yari yabonye ubwo yatsindaga Pompe. Maze haza umuhanuzi, umwe mu bahanuzi babaga muri Roma, abwira Caesar ko akwiye kwitondera umunsi bitaga ngo ni Ides of March. Iyi Ides of March wari umunsi wa 74 kuri kalendari ya Roma, wahuraga n'itariki 15 Werurwe cyangwa se ukwezi kwa gatatu. Uyu wari umunsi wahariwe gusenga ibigirwamana
no kwishyurana imyenda cyangwa se amadeni. Itariki 15 Werurwe muri Roma wabaga ari umunsi usobanuye byinshi ku banyaroma, aho nta muturage wagombaga kugeza kuri izi tariki abereyemo mugenzi w'umwenda. Kuri uyu munsi Sezari yahanuriwe ko akwiye kwitwararikwa, ariko we abyima amatwi arabyirengagiza, ahubwo akomeza kwishimira ibirori yari yateguye. Urumva yaburiwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri ku munsi wa Lupokariya, abwirwa ko akwiye kuzitonda ku munsi wa tariki 15 z'ukwezi kwa Werurwe, ariko ngo yanga kumva. Biteye agahinda. Muri ako kanya kuwo munsi wa abandi bari kwizihiza ibirori, hari abandi bari ku ruhande mu nshuti za Sezari. Sezari yari afite inshuti ebyiri, imwe bayitaga Brutus, indi bakayita Cassius. Nuko izo nshuti ziri ku ruhande zirimo ziganira, Cassius arimo aganiriza Brutus uburyo akwiye kuza akiyunga na Cassius na bagenzi babo mu mugambi wo kwica Sezari. Ariko Sezari na Brutus bari inshuti magara. Ibi byatumye Brutus atinda kwemera ubusabe bwa muramu we, cyane ko umugore wa Brutus, umugore wa Cassius, yavukanaga na Brutus kuri se. Nuko Brutus yanga kwemera icyo cyemezo ndetse n'ubwo busabe, ahubwo ahitamo kurengera inshuti ye magara Sezari. Gusa Brutus nawe yarazi ko Julius Sezari nawe ari umunyagitugu, ariko ko adakwiye kwicwa. Cassius na Brutus bakiraho bavugana ku mugambi wabo, nubwo Brutus atawumvaga vuba, bahise basanganirwa na Casca avuga ko uwitwa Anthony Maka, umwe mu basenateri akaba n'inshuti ya Sezari, yagerageje kumwambika ikamba ry'ubwami ubwo bari mu buvumo bwa Lupokari, ariko Sezari akanga ikamba inshuro 3 nk'izo yaryambitswe. Ngo ariko we ngo yabikoze ashaka ko abaturage baza kuza bakamuhatira kwambara iryo kamba ubwabo, ariko ngo Sezari yabonye ibihabanye n'ibyo yari yiteze, kuko ngo ubwo yangaga ikamba abaturage bakumye amashyi bamushima, mu gihe we yari yiteze ko bari burimuhatire akaritora ku mbaraga. Bikagaragara ko ari abaturage bari mwambitse. Uku niko ariko siko byagenze, maze ibyo bibaza Sezari cyane. Mu ijoro rya tariki 14 rishyira tariki 15 Werurwe, abagambanyi bacuze umugambi mubisha mu ibanga rikomeye, bandika amabaruwa menshi mu mazina y'abaturage b'Abanyaroma basaba ko Sezari ari umuntu mubi akwiye kwicwa kandi ko batamushaka. Umva ku kantu ngo ni umunyagitugu kandi ngo ntashobotse. Ayo mabarwa barayafashe baragenda bayacisha munsi y'urugi kwa Brutus, kugira ngo Brutus naza kuyasoma, kuko ari umuntu wakundaga abaturage agakunda rubanda, aze gutekereza ko ari abaturage bayanditse maze yifatanye nabo n'abagambanyi. We agisoma ayo mabaruwa yizeye ko Sezari akwiye kwicwa niba yashaka kwigira umwami wa Roma koko, kandi yarazi ko ari umunyagitugu. Urumva bwakeye mu gitondo cya tariki 15 ubwo twageze kuri wa munsi wa Ides of March, ari nabwo Sezari yabwiye kwitwararika. Mu icyo gitondo ku itariki 15 abagambanyi be bari bacuze umugambi wabo, ndetse baninjiza Brutus utarabishakaga mu mugambi wo kwica Sezari. Ndetse inama yo kwica Sezari muri iryo joro
yakorewe kwa Brutus. Nuko mu gitondo cya tariki 15 Sezari yabwiwe kwitondera, yarabyutse mu gitondo akora irindi kosa rikomeye, kuko kuri uyu munsi umugore wa Sezari bita Kaproniya yamubwiye ko adakwiye kujya muri Sena kuko ngo yarose igishushanyo kinini cya Sezari cyari mu mujyi kirimo kiva amaraso. Nuko ngo abagambanyi bakaza gukaraba intoki zabo mw'ayo maraso, bakaraba intoki zabo mw'ayo maraso. Umva, yimye amatwi ibyo umugore yamubwiye ndetse n'ibyo yarose, ajya muri Sena. Akinjira yatangiriwe na wa muhanuzi nanone amwibutsa ibyo kwitondera k'uwo munsi, ariko nk'ibisanzwe Sezari amwima amatwi. Agezemo imbere haza undi mugabo azanye urupapuro rugaragaza uko umugambi wo kumwica wateguwe, ariko Sezari arushyira mu mufuka, avuga ko afite ibindi by'ingenzi agomba kwitaho kurenza iby'amabaruwa. Nuko abagambanyi bumvaga benda kugera ku cyo bashakaga. Abagambanyi be bahise bamuzana impapuro mpimbano mu izina ry'umuvandimwe bitaga Metellus Simba wari waraciwe mu gihugu, basaba ko yababarirwa. Hanyuma Sezari yanga ibyo bamusabaga, nuko bita Kasika n'abandi bahita bamutera ibyuma, maze Brutus aba ari uheruka mu bamuteye ibyuma. Sezari mu mwuka wa nyuma yaravuze ati, koko nawe Brutus? Nuko abo bagambanyi bose bakaraba amaraso ye nk'uko umugore yabirose. Burya ngo amatwi ari nk'urupfu ntiyumva. Yari yaburiwe kare, abwirwa ibibuze kumubaho, ariko abyima amatwi yikorera ibyo yishakiye. Abagambanyi be basobanuriye rubanda ko ibyo bakoze babikoze babikoreye ibyiza bikwiye Roma, kandi babikoze barinda Sezari kuba umunyagitugu. Ibi babihamishije ko nta wahunze ngo acike nyuma yo kumwica. Nuko Antony ababaye cyane afata ijambo ari hafi y'umurambo wa Sezari, araterura agira ati, inshuti banyaroma, bene gihugu muri rusange, nimunyumve. Yakomeje kugaragaza ko ibyo abagambanyi bakoze babikoze mu izina ryabo aho kubikorera abaturage. Yibukije abaturage ibyiza byose Sezari yakoreye Roma, uko yitaga ku bakene, ndetse abibutsa nuko yanze ikamba mu gihe bari bari hehe, bari bari mu buvumo. Anababaza ikigaragaza ko ibyo Brutus yavuze byerekeranye imigambi ya Sezari yo gufata igihugu no kuba umwami ari ukuri. Nuko Brutus atangira kugira ubwoba ndetse no guhinda imishyitsi. Maze Antony afata amaraso ya Sezari n'umurambo we wari washizemo umwuka, amwereka imbaga ya rubanda yari yateraniye aho, kugira ngo ayirize, ayitere agahinda, kandi nayo yumve itewe agahinda n'ibyakorewe intwari yabo. Nuko aboneraho gusoma umurage wa Sezari. Umurage wa Sezari wakibaza ngo ruri mwiki. Ese uru rwandiko Antony yazamuye ngo agerageze yemeze imbaga ya rubanda rwavugaga iki? Ngo ni urwandiko rwa nyuma Sezari yanditse agaragaza icyo imitungo ye yanyu izakoreshwa igihe azaba yarapfuye. Muri urwo rwandiko yagaragaje ko buri muturage wese wa Roma yari yemerewe amadrachimasi 75. Aya ni amafaranga yakoreshwaga mu Bugiriki bwa kera guhera mu mwaka wa 1832
kugera ejo bundi mu mwaka w'ibihumbi 2002 benshi mu nyumva mwari mutaravuka. Tugereranyije n'ifaranga ry'u Rwanda ry'ubu, aya ni amafaranga ari hagati y'ibihumbi 225 n'ibihumbi 480. Maze Anthony ubwe avuga ko yaza kuba ari we uwo mutima atari kugira gukora ibi bintu byo gutanga amafaranga, ariko Cesar ngo kuko yari umuntu mwiza yarabikoze. Ibyo byatumye abaturage bazabiranwa n'uburakari bukomeye, birukankana abagambanyi bashaka guhorera urupfu rwa Cesar. Itsinda ry'abantu ryafashe umurambo wa Cesar riwujyana kuwukorera ikiriyo, maze batwika amazu y'abagambanyi bose bakoresheje ibyo bita paya. Ibi bita paya ni ibintu biba bimeze nk'inkoni ariko bifite umutwe waka. Abantu muri amafilimi murabibona, ikintu bacana hejuru kimeze nk'inkoni bagenda bamuritse ariko kiri kwaka hejuru. Ibi ngibi barabifashe rero bakajya babicana bakabiterera ku mazu y'abaturage. Paya. Muri ako kavuyo kose n'urugomo rwakorwaga mu mujyi rwo guhorera Cesar, abaturage baje gufata umusizi w'inzirakarengane witwaga Sina, aho bamwitiranyije n'umugambanyi witaga Lucius Sina, maze baramwica. Nyuma yaho Brutus na Cassius barahunze, bahunga igihugu, bava mu gihugu. Nyuma baza guterana amagambo biturutse kuko ngo byatangiye guhwihwiswa yuko Cassius yari yahawe ruswa ngo yice Cesar. Ariko nyuma aba bombi baje kwiyunga, biyunga. Brutus akimara ko umugore we yiyahuye bitewe n'uko ngo afite agahinda na stress yo kuba umugabo we yatorotse igihugu kandi ari guhigwa n'abaturage. Brutus na Cassius bafashe icyemezo cyo kuza bagatera ingabo za Anthony, umuhungu wa Cesar yareraga, bita Octavius ndetse na Lepidus. Aba bose uko ari batatu bari barakoze icyo bita the second triumvirate. Hari na first triumvirate nayo tuzayivugaho, iya mbere nayo nzayibagezaho. Muri iryo joro umuzimu wa Cesar yateye Brutus, aramubwira ati uzansanga i Filipi. Ku rugamba i Filipi mu gitondo, Cassius na Brutus bamenye ko bashobora kuza gupfa, maze bibatera ubwoba bukomeye cyane, batangira no guhangayika. Aba bombi guhangayika kwabo kwari gufite ishingiro kuko bari bahagurukiwe n'amaboko akomeye arangajwe imbere na Anthony Mark, Octavius na Lepidus. Ariko mu kwirema agatima, ubwo bari bazi ko bashobora kutaza kurengaho, baramwenyuye bwa nyuma bafatana mu maboko. Cassius muri iyi ntambara byaje kumukomera, nabona atari buhivane. Cassius amenye ko atari buhivane, nyuma yo kwakira amakuru y'ibihuha yamubwiraga ko inshuti ye magara kandi bakundanye cyane bitaga Titinius yapfuye, yasabye ko inshuti ye yamwica. Umusirikare we yarabikoze aramwica, ariko mu by'ukuri Titinius ntabwo yari yapfuye, ahubwo yari amagambo. Muri ako kanya Cassius amaze gupfa, Titinius nawe yari ahagera, maze asanga inshuti ye yapfuye. Asanze inshuti ye yapfuye, nawe yahise yiyahura arapfa. Ku rundi ruhande, Brutus n'ingabo ze aho baciye, kuko buri wese yari yamaze kwigaburira ingabo ze, ari gukomandinga ingabo ze, Brutus yasaga n'uwatsinze uwo munsi. Ariko intambara irahinduka kandi urugamba rwari rutarashira. Ku munsi ukurikiyeho, n'umutima uremereye, Brutus yakomeje kurwana, ariko nta cyizere afite cyo kurokoka. Kimwe na Cassius
nawe yasabye umusirikare we ko yamwica, ariko babanza kubyanga. Nyuma aza kwemera, nuko afata inkota ayirambuye Cassius ayituramo arapfa. Inkuru yacu irangira Mark Antony na Octavius batsinze urugamba. Antony yatangaje ko Brutus ari we ntwari wenyine yari iri hariya mu bishe Sezari, kuko ngo we ibyo yakozwe yari yashutswe, kandi yizeraga ko ibyo ari gukora ari kubikorera abaturage ba Roma. Umva icyo kintu, ngo yari yashutswe kandi ibyo yakoze yizeraga ko ari kubikorera abaturage, mu gihe abandi bakoreshejwe n'urwango bangaga Sezari. Nuko birangira Brutus abaye intwari. Gusa abo bombi nubwo batsinze urugamba, ngo ndavuga Antony na Octavius, nabo ntibakomeje guhuza, kuko baje kugirana amakimbirane nyuma, nabo ntibaza kumvikana. Ariko ayo makimbirane ntahuriye n'iki gitabo. Amakimbirane yabo ya nyuma nayo yavuzwe mu kindi gitabo. Iyo tubashije gusoma igitabo cya Julius Caesar cyitwa Antony and Cleopatra, tumenya byinshi birambuye ku rwangano ndetse n'ibyaje gukurikiraho ku buyobozi bwa Mark Antony na Octavius, umuhungu wa Caesar. Benshi ntibamenye aya makuru, ariko nuko byagenze. Mu nkuru yacu rero birangira Octavius na Antony babaye abatsinzi b'intambara. Ahangaha rero bigaragaza ko benshi babana mu buzima butandukanye, bagakorana byinshi bitandukanye, bakacana mu bikomeye, bashobora kugira igihe bakaba banzi. Ese bigenda bite ngo abantu baruhanye, abantu basangiye akabisi n'agahiye bapfa ubusa? Ndaje mu kanya isesengura ine nkuru yaje tumaze kureba bita Julius Caesar y'umwanditsi William Shakespeare. Ndabakunda cyane, nitwa Olivier Byiringiro. Kora subscribe, kora share, kora comment, kandi twumve ko ibintu turi gukora turi kubijyanamo. Hasta la vista.